Ikaze muri amakuru ku buryo burambuye na makuru mujye kugezweho nanjye Ivete Umutesi Agono Alphonse Twahirwa. Perezida Kagame yasabye Afurika kwihuta ikagendana n'umuvuduko w'ikoranabuhanga ry'ubwenge rw'ubukorano yanzwe amaso mu kuzana impinduka mu rwego rw'imirimo n'iterambere ry'ubukungu bw'isi muri rusange. Artificial Intelligence ni uburyo bwo gukora programu zishyirwa muri mudasobwa ku buryo igira ubushobozi bwo gutekereza no kwishakamo ibisubizo hadakenewe uruhare rwa muntu. Ibihugu bitandukanye rero birakataje mu guteza imbere ikoreshwa ubwenge. Raporo y'abanyeshuramari ya Goldman yatangaje ko ubwenge bw'ubukorano bushobora gusimbura abakozi bahoraho muri miliyoni 300. Ivuga rero ko ibi bishobora no gusobanura indi mirimo mishya no kwiyongera k'umusaruro, kuko ubuhanga bushobora kuzamura ku mwaka agaciro rusange k'ibicuruzwa na serivisi bikorwa ku isi ku kigero cya 7%. Perezida Kagame yabwiye abitabiriye inama ya 6 ya Transform Africa iri kubera muri Zimbabwe ko ingaruka ikoreshwa ry'ubwenge bw'ubukorano izagira ku hazaza w'umurimo ndetse n'umutekano waryo hataramenyekana neza. Yavuze ko bigishoboka ko Afurika yasesengura byinshi yakungukira muri iri koranabuhanga, bityo ikaba igomba kwihuta ku muvuduko waryo. Perezida Kagame yavuze ko guhindura Afurika bisobanuye kubaka ubukungu bushingiye ku ikoranabuhanga ryihutisha uko kazi gakorwa kandi rigahindura uko ubuhinzi, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ubucuruzi n'ibindi byakorwaga. Yavuze ko umugabane wa Afurika ufite inzitizi ugomba gukura mu nzira kugira ngo ikoranabuhanga ribe inkingi mu ikorezi y'ubukungu n'iterambere muri rusange. Zirimo kuba ari buri wese agomba kugerwaho n'umuyoboro umugari wa interineti ihendutse akagira n'ibikoresho by'ikoranabuhanga bigezweho, kuko uyu munsi abarenga 60% by'Abanyafurika bagerwaho n'uyu muyoboro mugari ariko badakoresha interineti. Perezida Kagame ati dukeneye gukomeza kugabanya ikiguzi. Yakomeje avuga ko ubumenyi mu by'ikoranabuhanga no kurisobanukirwa umutekano waryo no kuba umugabane utishyira hamwe biri mu nzitizi ku ikoreshwa ry'ikoranabuhanga kuri bose. Inama Transform Africa ihuriza hamwe nibura abagera ku 2000 ikaba kimwe mu bikorwa bikomeye ku mugabane wa Afurika gihuza abayobozi mu rwego rw'isi n'akarere baba baturutse muri za guverinoma y'imiryango mpuzamahanga bakora ubucuruzi bigira hamwe uko abaturage bagendana n'impinduka zizanwa n'ikoranabuhanga no kuriteza imbere. Kugeza ubu abarenga 1500 bamaze kwitabira Transform Africa kuva mu mwaka 2013 yatangira. Baturutse mu bihugu birenga 112 bose barajwe ishinga no kugira Afurika igicumbi cy'ikoranabuhanga. Urwego rw'igihugu rw'imiyoboro RGB n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bavuze ko bagiye gukaza ibihano ku bayobozi mu nzego z'ibanze batanga serivisi mbi ku baturage, nyuma yaho bigaragaye ko abenshi babikora bagamije guhabwa ruswa. Umuvunyi mukuru Madamu Nele Madeleine yasabye ko habaho uburyo bwo kwigisha abaturage amategeko no kubarinda igihe batanze amakuru, hari mu nama nyunguranabitekerezo mu kurwanya ruswa n'akarengane mu mitangire ya serivisi. Ni inkuru tubaza Cyubahiro Gasabira Gade. Ubushakashatsi bw'ibiro by'umuvunyi mukuru bugaragaza ko imitangire ya serivisi mu mujyi wa Kigali idashimishije, aho abaturage babona imitangire ya serivisi ku kigero cya 59%, sosiyete sivili ikabona serivisi zitangwa kuri 61%, naho abayobozi bwite bashinzwe gutanga izo serivisi babona zitangwa ku kigero cya 59.7%. Ibi binagaragazwa na raporo y'umuryango urwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda, Transparency International, ivuga kuri ruswa ntoya, aho ubutegetsi ku nzego z'ibanze buza ku mwanya wa gatatu mu kwaka no kwakira ruswa ntoya. Madamu Esther Kayitesi, umuyobozi mukuru w'urwego rw'imiyoborere RGB, avuga ko iyo umuturage asiragijwe hagamijwe ruswa bizana akarengane bikanadindiza iterambere ry'igihugu, bikaba ariyo mpamvu haba hakenewe gukaza ibihano ku bafatirwa mu makosa yo kudashyira umuturage ku isonga. Nk'uko tuvuga umuturage ku isonga birenze guhabwa serivisi ni n'uburyo ayihabwa. Ni nayo mpamvu ubona rimwe na rimwe abaturage bakeka ko harimo ruswa kubera impamvu nkesha tuzagaragara. Iya mbere ni ugusiragizwa, iya kabiri ni ukutabwirwa ibikenewe kugira ngo baze babyiteguye, hanyuma iya gatatu ni igituma babona harimo ruswa n'akarengane. Umuvunyi mukuru Madamu Nirere Madeleine asanga hakwiye kubaho uburyo bworoshye kandi bugera kuri bose bwo kwigisha amategeko abaturage kandi bakanarindwa igihe batanze amakuru y'aho batswe ruswa. Nanone ko umuturage ujijutse birumvikana, ntabwo umuturage ujijutse wamubindikiranye. Ni ukuvuga ngo igihe cyose azamenya kujijuka azamenya no kuvuga ngo oya, si ibi si byo, ni uburenganzira bwanjye bwo guhabwa serivisi ku gihe, ni uburenganzira bwanjye bwo guhabwa serivisi nziza, iyi serivisi ntabwo yishyurwa nta mpamvu wanyishyuza, agatanga n'amakuru. Ibyo rero ni ngombwa ko abaturage koko hakomeza gushyira ingufu mu kubahugura no kubajijura bigishwa amategeko n'uburenganzira bwabo. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bavuga ko bugiye guhigira kurandura ruswa iganisha ku mitangire mibi ya serivisi, cyane cyane begera abaturage babakangurira gutanga amakuru kuri ruswa no kubigisha uburyo butekanye bwo kuyatanga.
Bwana Rwingisa Pidonce n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali. Ariko umuturage yumve ko atagomba gutanga ruswa ngo noneho narangiza abe yavuga ati iriya service nayibonye natanza ya naya nabyo turabyumva, ahubwo avuga ati ngiye gutanga amakuru ikibazo gikemuke noneho natwe tumwizeze ko aha yatanze wa mugani nta mbogamizi cyangwa singaruka biri bumugireho. Aho naho niho hamwe tugomba gukomeza ubukangurambaga no kubagaragariza ko harimo abayatanga kandi bigatanga umusaruro. Ubushakashatsi bw'ibiro by'umuvunyi mukuru bugaragaza ko 50% y'imitangire ya serivisi mibi ishingiye ku kubura ubunyangamugayo nubwo hari n'izindi mpamvu zibitera. Ubushakashatsi kandi bukagaragaza ko serivisi z'ibyangombwa by'ubutaka, ibyangombwa byo kubaka, gutanga amasoko, kwimura abaturage mu nyungu rusange n'imicungire y'amasezerano arizo zagaragayemo ruswa kurusha izindi. Cyubahiro Gasabira Gade, Flash TV. Urakoze cyane Cyubahiro Gasabira Gade. Reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Gatsibo. Hari abaturage bavuga ko bakoreye kompanyi ya Sam Construction na RGCO mu gutunganya igishanga cya Rwangingo, bakatwa amafaranga yo kwizigamira mu RSSB, ariko bagatungurwa no kuba hari amezi batatangiye amafaranga, ndetse harimo n'abavirema. Ubuyobozi bw'akari ka Gatsibo buravuga ko bwamenye iby'iki kibazo, ndetse ko bugiye kugenzura ibikuye mu masezerano abaturage bajyanye n'ubuyobozi bw'iyo makompanyi kugira ngo barenganurwe. Nta mbaraga rireho komisa. Mu mwaka 2015 nibwo abaturage batuye mu bice bitandukanye by'akarere ka Gatsibo n'abandi begereye igishanga cya Rwangingo bahawe akazi ko gutunganya iki gishanga. Aba baturage bagiranye amasezerano n'ubuyobozi bw'amakompanyi abiri ariyo Sam Construction na RGCO mu mitunganyirize y'iki gishanga. Baravuga ko muri aya masezerano bagiranye harimo no gukatwa amafaranga ya buri kwezi yo kwizigamira mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubwiteganyirize RSSB, ariko nyuma baje gutungurwa no gusanga hari amezi atarazigamiwe. Koreye umushinga kampanya dukora kwa Sam dutunganya igishanga cy'umuceri. Ubwo rero kuva nkoze nta twarahengwaga n'undi akadukata, ariko ye no murije ko naho nakozeyo hose baradukataga duhembwa, ariko hose ubwizigami bwanjye ntabwo nabonye naruhiye ubusa mbega hose nibuze. Impamvu ntabwo twari tuzi amafaranga nyirizina twakagombye twa dufite, ariko byibuze kuri ku gaforomo dufite tukabona buri kwezi ayo barigomba kugenda batwizigamira tukayabonaho, ariko turiyagenda tuyabona ahantu hamwe hamwe handi hasimbuka basimbuka twibaza se yaba yaragiye se bayabumbiye hamwe. Ikibazo kiraho ngo hagati nuko tutabona amezi yacu yuzuye nkuko byakagombye kumera. Nkakora murereje ko nkaba ntarabashije kwibona, umva kandi hari nabibuze burundu umva muri mashini, ntago bigeze basohoka muri mashini, ntago bigeze bazigamirwa. Aba baturage barugwa muri 30 bari baje ku rubyo kare ka Gatsibo kugaragaza ikibazo cyabo nyuma yuko abakoresha babo ntacyo babasubizaga. Muri aba bari baje harimo n'abagenzi babo bavuga ko muri imyaka yose 8 bakatwa amafaranga batisanze ku rutonde. Aba baturage barasaba ko ubwiteganyirize bwabo bwakurikiranwa mu maguru mashya, kuko harimo n'amaze kugera mu myaka y'izabukuru bafite uburenganzira bwo guhabwa ayo mafaranga. Dukora twari tuzi ko nyine hari amafaranga dukatwa, ariko ntabwo twari tuyazi umubare. Dukora dutunganya icyo gishanga, ubwo nani muri iyo kampani ya Sam. Ubwo rero amafaranga twakatwaga ntabwo tuyazi, ariko twahembwagayo bigaragara ko nyine biratugenewe twarayabonaga. Impungenge dufite ni uko twakoze amezi menshi cyane, ariko njye nk'ubungubu ikibazo mfite hasohotse ukwezi kumwe. Muri rusange urebye nta n'uwo bari bayahangaya ngavuge ngo amafaranga arayafata yatangiye kuyakurisha, wenda tuvuge nk'abagejeje iyo myaka 60 bavuga nta n'umwe wari wayabona. Nibwo barimo kuzurisha amadosiye tugira ngo nibyo byose ibyo bibazo byose bibanze bikosoke tubone ko niyo bwenda twiyere n'aba ntari nayigeza, ariko nkadavuga ngo nzageza ya myaka dosiye zange zabitunganya meze neza ku buryo amafaranga yanzabona nta mpungenge. Ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo buvuga ko bwamenye iby'ayo makuru, ariko ko butarabasha kumenya ibikubiye mu masezerano abo baturage bagiranye n'aya makompanyi. Umuyobozi wungirije w'aka karere ushinzwe ubukungu n'iterambere Bwana Sekanyange Jean Leonard avuga ko bagiye gukurikirana iki kibazo ku buryo mu bihe biri imbere kizaba cyakemutse. Hari ikitegeko rivuga ku mukoresha utarazigamiye umukozi ubwizigame bwe muri RSSB, hari ikitegeko riteganya kugira ngo ubwo nitumara kubona ari amasezerano y'abakozi ndetse n'iyo kampani
nukubuza kugira ngo ubahirize ibisabwa n'amategeko bitakorwa ubwo nabwo amategeko afite icyateganya kugeza ubwo twarimo dutunganya inkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'imwe muri ama kompanyi yakoresheje aba baturage ariko ntibyadukundira amakuru avuga ko mbere y'uko abaturage bagera ku biro by'akarere ka Gatsibo babanje ku biro by'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubwiteganyirize RSSB ariko nabo bahita bohereza ku biro by'akarere Ntambara Gakleo Fresh TV Tugarutse hano mu mujyi wa Kigali bamwe mu bari mu bigisha muri groupe scolaire Ruhanga rerere mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rusororo baravuga ko inzu bubakiwe nk'icumbi rya mwarimu bayihawe ituje ibisabwa iyi nzu ntigira ubwiherero ubwogero igikoni umuriro n'amazi ndetse kubidafite umureko ufata amazi y'imvura byatumye yangirika ku buryo ishobora kugira abarimu bayibamo ubwo twakoraga inkuru twagerageje kuvugisha abayobozi barebwa n'iki kibazo mu karere ka Gasabo ntibaboneka Eminante umugwaneza Groupe scolaire Ruhanga ni ishuri riherereye mu murenge wa Rusororo akagari ka Ruhanga umudugudu wa Ruhanga iri cumbi rya mwarimu ryubakiwe abarimo 8 ariko harimo 4 abandi bagiye gushaka ahandi bakodesha kuko batinye kwizabagwaho umunyamakuru wa Flash bagezaho batsiye inzu abona ko ari inzu itarigeze yitabwaho na busa ni inzu itagira igikoni ku buryo ushaka guteka yabona hatekera iyi nzu ubwiherero buhari nabwo nibubi kuko nubwobatswe n'abarimo mu buryo bwo kwirwanaho kuko abayobatse batigeze babutekereza abarimo bavuganye n'itangazamakuru bavuga ko iri cumbi ryubatswe mu mwaka wa 2012 ariko kuri ubu kuri bamo namo burakindi iyi nzu ukurikije uko imeze ntabwo navuga ko yuzuye uko hari ibyakozwemo bihari nk'isima irimo mu gice kimwe amadushe nta sima ibamo nta toilette ifite nta buryo bwo gufata amazi nk'uko mubibona ari nabyo bituma iri imidite iza noneho amazi amanuka ku mireko ni nayo arimburiye isima mubona nta gikoni gihari naraje umuriro ndawishakira ibikoresho byose bisabwa kugira ngo umuntu akenere umuriro mu nzu ndabyigurira ku mafaranga yanjye kandi bitakabaye ngombwa ko umuntu aza wishakira ibikoresho by'umuriro yakagombye kuza hano mu nzu ya mwarimu abisangamo kindi kandi naraje nsanga nta maserire arimo ubwo n'amaserire byose ndabyikorera ndabyishakira ikindi urebye no hanze hari imbere hari ahantu hasa nk'ahatebeye harimo kumanuka ngo umuntu afite n'impungenge anaryamye ko umunsi umwe ushobora no kumanuka ugasanga huye n'impanuka ibibazo bitandukanye biri kuri iyi nyubako nafata urugero nkamwe turi kumwanga murareba ubu ni ubwiherero sinzi nimba nabwita ubwiherero cyangwa umusarani dushemo imbere ntabwo zipavumye ni mu byondo ubwo koga ni ugushaka ubundi buryo no kwiyerana n'isakaro ryayo ntirikoze neza kuko harimo ibice bimwe na bimwe biva iyo imvura iguye ugasanga hari ibikoresho bimwe na bimwe wasizemo ugasanga byangiritse bamwe mu bagombaga kuba muri iri cumbi rya mwarimu banze kuhaba kuko bavuga ko adakwiriye umurezi nka mwarimu ababemeye kuhabera uko hari barasaba ko yasanwa nabo bakabaho batekanye kuko iyo imvura iguye bari mu ishuri batangira kubunza imitima ko basanga ibikoresho byabo byangiritse ibintu bibagiraho ingaruka mu kazi kabo ka buri munsi saba nkuko ubuyobozi bwatekereje neza kubaka iri cumbi bwagerageza mu bushobozi bwaba buhari bakavugurura bakadufasha bakadukorera inzu yuzuye ifite byose inzu yareyo yose ikenera nk'abarimu dukora uburezi bwa buri munsi ndetse tuba muri iyi nzu bitugiraho ingaruka cyane haba hari n'impungenge nk'iyi imvura iguye umwarimu ari mu ishuri avuga ati nerese ubwo hari icyo ndasanga kubyo sinzi nimba mwadukorera ubuvugizi kuko igasanwa kuko iteye ikibazo ikibazo cy'aya macumbi y'Ruhanga cyageze mu nteko ishinga amategeko binyuze mu butumwa bugufi ubwo ministri w'uburezi Dr. Uwamariya Valentine yari imbere y'abadepite uwo muturage yanditse ko leta ikwiye gusanira icumbi kuko abarezi baho babayeho nabi ministri w'uburezi icyo gihe yavuze ko atarabizi ariko ko agiye gukurikirana iby'iryo cumbi ikibazo cy'umuturage wa Gasabo bavuze amacumbi ashaje ninde ukwiriye gusana ubwo turajya kuyareba bifasheho umukoro team ya inspection irabarura ayo mazu turebe n'iki gisabwa amazu y'icumbi ya mwarimu yubatswe mu mashuri afite uburezi bw'ibanze bw'imyaka 9 na 12 yubakwa mu butaka bw'ayo mashuri hagamijwe kwegereza abarimu aho bakorera mu kubarinda urugendo rurerure ndetse no gukodesha Eminante Umugwaneza Flash TV
Namakuru ya Flash TV mukomeje gukurikira reka dukomereze kuri inkuru ivuga ko abadepite batoye itegeko ry'imingengo zitandukanye inshingano z'igipolisi cy'u Rwanda n'iz'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ku birebana no kugenza ibyaha n'itegeko ry'uburenganzira busesuye igipolisi kugenza ibyaha byakuruye mu muhanda ariko ku rundi ruhande abapolisi bakazajya bafasha urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu iperereza ryibanze ku bindi byaha iri tegeko ryatowe n'abadepite hafi ya bose bari bitabiriye inteko rusange yo kuri uyu wa gatatu tariki 26 Mata 2023 ritegeka ko gutoroka igipolisi cy'u Rwanda ari icyaha. Tito dusabiremo byasabye umwanya hafi ya ntawo ku nteko rusange y'abadepite yari yitabiriwe n'abagera kuri 70 kugira ngo batore ku bwiganze bw'amajwi itegeko rigenga polisi y'u Rwanda. Nyuma yaho bari bagejejweho raporo ya komisiyo ihuriweho n'imitwe yombi ubwo yasuzumaga ubugororangingo bwakozwe na Sena kuri uwo mushinga watowe nk'itegeko ariko bwari butaremewe n'abadepite. Igisa n'icyatunguranye nuko ingingo ziri itegeko zari zitezweho kuzamura impaka atarizo zatwaye umwanya ahubwo ingingo zifatwa na bamwe nk'izoroshye nizo zizwe ho ari nabyo hari bamwe basanga byatumye gutora itegeko rigenga polisi bitatwaye imbaraga n'umwanya abadepite. Depite Bugingo Emmanuel ni perezida wa komisiyo y'ubanye n'amahanga ubutwererane n'umutekano mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite. Hari ingingo ya izigama amateka n'imyandikire ari amateka yazigamwaga nyuma y'imyandikire twaje gusanga hari ahandi byumve hari indi ngingo bishobora kumvikaniramo tubyumvikanaho. Ni tekinike y'imyandikire kuko iyo ngingo yavuye mu mushinga w'itegeko kandi yavuyemo biba ari ireme ariko ibyo ari bikubiyemo hari ahandi byumvikanira. Nyamara ubwo Sena y'u Rwanda yari mu mirimo yo gusuzuma iri tegeko inyingo zisa n'izakuriye impaka nizirebana n'ububasha bwo kwirwanaho ku mupolisi ndetse no gutandukanya inshingano z'uru rwego n'urushinzwe kugenza ibyaha RIB. Ikintu cyaguyemo umuntu ntabwo ari joke kuzakora investigation ngo ise kuko byari ngombwa ko uyu mupolisi akoresha intwaro arasa akica umuntu cyangwa akica abantu. Ni gute ni iyihe style twakoresha itaganisha ku kuvuga ngo buri gihe gukoresha imbaraga bivuga ko hari umuntu ugomba kuhasiga ubuzima? Tutekereza ko nimujya muri implementation hashobora kuzaza ikibazo hagati ya polisi na RIB. Noneho tukibaza tutese uko byanditse mu gusoma itegeko umuntu abibona hehe? Ese mu itegeko biragaragara neza aho institution imwe itangirira naho indi igarukira? Depite Bugingo Emmanuel perezida wa komisiyo y'ubanye n'amahanga ubutwererane n'umutekano mu nteko ishinga amategeko arasobanura ko inshingano z'igipolisi zitazivanga n'iz'abagenzacyaha b'urwego RIB nubwo hari aho bizaba ngombwa ko bakorana. Itegeko rya polisi kugira ngo rivugururwe hari ububasha polisi bitari ifite kandi bikaza kugaragara ko ikeneye kuba ibufite cyane cyane n'ububasha bujyana n'ubugenzacyaha bujyana n'ibyaha bijyanye n'uburyo bwo kugenda mu muhanda n'amategeko abigenga traffic regulations, ruvuga ngo ibyaha bijyana n'impanuka kwica amategeko mu muhanda polisi izajya ibikorera ubugenzacyaha bwuzuye dosiye aho bikenewe iyijyane mu bushinjacyaha. Ubundi uko byari bimeze ubwo ubugenzacyaha bwose bwakorwaga na RIB ubwo rero bw'umwihariko buzaba bukorwa na polisi ku buryo bwuzuye ubundi bugenzacyaha bukomeze muri RIB. Ubundi RIB ntabwo iba hose nka polisi. Polisi ibika umupaka, irinda amazi, iyo habaye icyaha cyangwa gukekwa icyaha polisi ufata icyaha umuntu arimo gukora icyaha ikamufatira mu cyuho iramufata n'ibimenyetso ibifate. Iri tegeko rikaba riteganya ko ibyo bimenyetso babikorera inyandiko mu gihe kitarenze amasaha 24 ikabishyikiriza RIB kugira ngo ikomeze ubugenzacyaha. Depite Bugingo kandi arasobanura icyo itegeko rigenga polisi ryatowe n'abadepite rivuga ku gukoresha intwaro n'imbaraga mu gihe cy'akaga. Ashobora gukoreshwa imbaraga aho bikenewe muri uyu mushinga w'itegeko birimo ariko izo mbaraga ntabwo hakoreshwa iz'umurengera. Hakoreshwa iz'umurengera abanyuranyije n'itegeko. Hakoreshwa imbaraga zijyanye n'uburemere bw'amakuba amwugarije.
muri iri tegeko rigenga polisi ryatowe n'abadepite harimo kandi ingingo ziteganya ibyaha n'ibihano byerekeye gutoroka polisi y'u Rwanda uku gutoroka ku mupolisi ni icyaha nta gihindutse iri tegeko umukuru w'igihugu namara kurishyiraho umukono rizasohoka mu igazeti ya leta ritangire gukurikizwa Tito Dusabirema Flash TV Bamwe mu warukokiye mu cyahoze leto kibuye na yafonya mishaba mu karere ka Karongi bavuga ko abatutsi bishwe rwagashinyaguro kuko abicanyi babategeka kwirwa mu kivu ugerageje kuvamo interamwe zari hafi aho zigahita zimwica ibi byagarutswe rwa IPRC Karongi yibukaga abara bakoze n'abanyeshuri bishwe mu genocide yakorewe abatutsi Umoza Honore Ku nkombe z'ikiyaga cya kivu mu karere ka Karongi mu murenge wa Bwishyura Niyo hahoze ikigo cya yafonya mishaba kiciwemo abatutsi bari bahahungiye mu 1994 ndetse n'abarimu n'abanyeshuri bahigaga bamwe mu baharokokeye bavuga ko hakorewe ubwicanyi ndengakamere bafashe abana b'abakobwa babashyira ku murongo hanyuma hari bihugu by'ibirara byari bituye hano kuri musozi bakajya bafata aba umwana w'umukobwa bagatema bagafata wakabiri bagatema bagafata wagatatu gutyo gutyo noneho uvumbuye uvumbutse ngo yiruke bakamufata bagafashe akavumbuka yijugunya mu kivu bakamureka bamaze kubona kubera ko abantu bari baturiye hano hejuru bari bazi koga bamaze kubona uko batemaga abantu benshi bari kwijugunya mu kivu biba ngombwa ko bakurikira ngo babiciremo bafata ubwato na ya mipanga bagakurikira umuntu uri koga bakamutemeramo Kayishema Clement washi ohaye ushingano zo kurimbura prefecture ya Kibuye ubwicanyi yabutangira hano ku itariki ya 15 azabusozereza kuri stade Gatwaro mu mujyu umwe ku itariki ya 18 ku itariki ya 19 ku itariki ya 20 abatutsi bari barashe Mu kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi hibukwa abari abakozi ndetse n'abanyeshuri mu cyahoze ari Eto Kibuye ndetse n'icyahoze ari yafonya mishaba umuyobozi wa IPRC Karongi ashimangira ko gukomeza guha agaciro abiciwe muri ibi bigo byombi ariyo ntego bafite nk'ubuyobozi mu birebana n'abo twibuka umunsi nk'uyu IPRC Karongi yubatse ikimenyetso cy'urwibutso cyanditseho ayo mazina ikimenyetso cyo kubaha icyubahiro bambuwe muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 hari kandi andi mazina 70 y'abanyeshuri b'abatutsi bigaga muri icyo kigo dukomeje gukurikirana uko ubaba bakiriho cyangwa se hari abatakaje ubuzima mu gihe cya genocide uko tuzagenda tumenya amateka bizagenda byose bigaragazwa kugira ngo nabo tujye tubasha kubibuka umunsi kuwundi ku ruhande rw'ubuyobozi bw'intara y'Iburengerazuba uwambaje Maria Florence umunyamabanga nshingwabikorwa w'iyi ntara arasaba buri wese kwirinda babashora mu bikorwa by'ingengabitekerezo ya genocide tukamagana dushize amanga bakomeje guhembera ingengabitekerezo ya genocide abapfobya n'abahakana genocide yakorewe abatutsi uwaba kigaragaraho ivangura iryo ari ryo ryose abagoreka amateka baba bari hano mu gihugu no hanze yacyo n'abahohotera abarokotse genocide yakorewe abatutsi abo rwose baba barenze umurongo ndabasaba nkomeje ko ntawe bagusha muri uwo mutego mutingi Muri rusange ngo usibye abatutsi biciwe ku nkengero z'ikivu muri aka karere ka Karongi mu 1994 ngo no muri 59 abatutsi bagiye bahicirwa ngo ku buryo hakenewe umunsi wihariye wo kujya hibukwa abatutsi biciwe mu kivu Umuhoza Honore Flash TV mu karere ka Karongi mu burengerazuba bw'u Rwanda Inangire dusoreje amakuru yacu turabashimye mwese mwanye natwe muri aya makuru nshimiye n'abagenzi banjye bamfashe kugira ngo bagereho Jyewe na Rivette Umutesi yaragona Rufonse twahirwa mugire ijoro ryiza